This is Gospel Moment with David. Haleluya. Reka nshime Imana inshoboje, nshimire abagize ibihe byiza mu nzu y'Imana. Imana ibaha umugisha. Ngize umugisha wo kugera hano, mpaheruka muri 2001. Ndi umusore muto naje kubwiriza hano muri kaminuza. Ngize umugisha udasanzwe. Reka nshimire abayobozi b'itorero muri Firidi bakoresheje imbaraga zose zishoboka. Bamwe ndimo ndababona hano kugira ngo tubashe kugera hano. Imana ibaha umugisha. Rero hano hari inshuti zanjye nyinshi, ariko twese duhurira ku kuba turi inshuti z'Imana. Mfite iminota mike cyane, kandi dufite amahirwe yuko Imana niduha umugisha tuzakomeza kubana. Tugiye kwigana ikigisho kivuga ngo ibipimo wapimiraho inshuti mugendana. Ibipimo wapimiraho inshuti mugize gute? Mugendana. Mureke dusenge. Uwiteka Mana nziza, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Tunejejwe cyane nuko iyo ijambo ryawe rivuze uduha imbaraga zo gushyira mu bikorwa. Tunejejwe yuko kandi inama zituruka kuri wowe arizo nama zishobora gufasha umuntu akazarinda asaza imvi z'uruyenzi atamwaye. Kubw'ibyo rero ndi imbere y'abana bawe, ndi imbere y'abakuze, kandi nabo turi kumwe hano ku ruhimbi, twese niwe dutezeho ubwenge. Reka imbaraga ya Mwuka Wera yandikishije iri jambo iduha amahirwe yo guhurira muri iri jambo nawe, kugira ngo intege nke zacu zitsindwe zigizweyo, imbaraga zawe zize zuzure muri twe, haboneka impinduka muri uyu mugoroba. Tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Hari igihe umusore akoresha imbaraga ze zose, agakoresha imbaraga ze zose, yarangiza akabona umusore bazaza bagendana w'umuhungu. Yarangiza akavuga ati tujyane njye kukwereka iwacu. Yamugeza iwabo, ukabona mama we w'uwo muhungu yabipinze, ariko abamama bafite ukuntu bihangana. Mama wawe akihangana akagutega amatwi, ukicarana n'inshuti yawe, ukajya muri za frigo, ukajya gufatamo ibintu byo kunywa, ugatangira kumusobanurira abantu, uriya ni petit frère, uyu ni mushiki wanjye. Papa wawe yakwinjira agahita atangira kwitegereza, akakubaza ati uyu ninde? Ati uwo muntu ni inshuti yanjye. Wamutoraguye he? Bivuze ngo habaho amoko y'inshuti z'intoragurano. Kenshi na kenshi hari igihe papa wawe arebye icyo yapangaga uzaba cyo, akabona iyo nshuti nta kizagira gute, nta kizakugezaho. Ndagira mbabwire ngo impamvu Yesu yakagombye kuba ari inshuti yacu, ariko ubucuti dufitanye na Yesu bukaba budafatika, ni ukubera ko dufite izindi nshuti twimuriyeho ubucuti bwacu. Kandi mwarabibonye mu rukundo, hari umuntu mubi inshuti akakubwira ngo sinzakubona ugendana na kanaka. Ntimubizi? Rero na Yesu iyo ukundanye nawe, hari abantu yemera ko mwaba inshuti, hari n'abatakwemera ko mugira gute, muba inshuti. Indirimbo y'ijana ni indirimbo nziza mwese muzi. Nta nshuti nziza nkande. Ariko nahabonye ibintu 7, ibipimo 7 byerekana inshuti. Igipimo cya mbere ni ugutsemba ibyaha. Inshuti yawe magara barayibwira ngo kanaka tumusanze akora ibi, akavuga ati muramubeshyera. Yesu ni inshuti yacu kuko ibintu byose tuvugwaho akoresha uburyo bwose adutsembaho ibyaha n'amafuti dufite. Icya kabiri kiranga inshuti gikomeye ni ukukuzuza n'abandi. Iyo ufite inshuti iguhuza n'abandi. Igihe Paulo yahindukaga inshuti ya Yesu, Yesu yamuhuje n'itorero. Mu magambo make, Imana iguciye ku nshuti mwagendanaga, iguha izindi yizeye zizagufasha mu rugendo. Indirimbo y'ijana nayibonyemo ikintu cya gatatu. Hano muri iyo ndirimbo hagaragaza yuko Yesu ari inshuti yacu kuko adutega amatwi akumva amaganya yacu. Inshuti nziza igomba kukumva wababaye. Iyo utangiye kubwira umuntu ngo rero nabyutse nabi ndumva nazi, ukomeza akakubwira ngo ubwo ngo ni umutwe nk'ikinini, abanje kukumva.
Kuri iki gihe hari ikibazo, abantu asigana kure hagati avuga ngo ngize ngo wari ugiye kumbwira ngo. Inshuti nziza igomba kugutega amatwi ukayiganyira kugira ngo utaza guhamagara kuri radiyo. Hari igihe ugira inshuti ukazaza uhamagara kuri radiyo ngo umva rero ngo mfite ikibazo iki n'iki, ngo umuntu ngo uri hafi ngo yazansengera, kandi ufite inshuti z'abantu basenga. Inshuti nyakuri igomba kugutega amatwi, ikaba ifite amatwi atarambirwa amaganya yawe, ukayavuga bona nubwo yaba nta kintu iri bukora uwo munsi, ariko byibuze ukavuga ngo ndumva ngize gute, ndumva nduhutse. Inshuti muri iyo ndirimbo nabonyemo yuko kwiringira ko mu byago iyo nshuti zakuba hafi. Iyi ndirimbo y'ijana bagaragazaga uburyo Yesu ari we nshuti iruta izindi. Nuvuga ngo inshuti nziza ugomba guhora wiringira ko bakana kabari bukoherereze message ko batabonetse, wapfushije umubyeyi cyangwa wagize ikibazo, hari abari bukubwire ngo bari bafite izindi gahunda, ari kuricara ukavuga ngo kanaka nkurikije ubunshuti dufitanye niringiye ko muri iki kibazo ari bugire gute, ari buboneke. Icyo nicyo bita inshuti. Simbizi wenda namwe murabigira, ariko hari inshuti ku ishuri zikunda umuntu yazasurwa cyakona ukabona umuntu urimo urabahitaho bose baguhobera, ariko twaraburanye, wana nkubuze gute turi muri kaminuza turi kumwe. Naho arabizi yuko iwanyu umuhanda warahaciye, leta igiye kubaha amafaranga, kandi arabizi ko nawe uzayabonaho. Icyo najya mbabwire, iyo umuntu agufitemo icyizere cy'inyungu azagukuramo araza, ariko cya cyizere iyo gishize uramubura. Umuntu umwe yigeze kujya kurambagiza umukobwa usa neza cyane, arahagera rwose, ariko umukobwa aravuga ati ngewe uriya muhungu bambwiye yuko ari umwiyemezi. Umukobwa atora umuntu aramubwira ati uzagende umubwire yuko hari ibintu bijya bimfata bikankubita hasi wacu. Umusore yaragarutse. Kintu nkunda, umuntu wese udafite imbaraga z'ubushuti zimusunika, n'amagambo y'amanjwe n'ikinyoma ubwacyo kigira gute, kiramucyura. Muri iyi ndirimbo y'ijana nasanze inshuti yawe igomba kubizi intege nke zawe. Yesu aratuzi, azi aho tuba intwari, azi naho tuba iki, intege nke. Kubera ko Yesu atuzi rero arabizi neza. Dawidi yaravuze ngo yibuka yuko turi umuki, turi umukungugu. Ntukagire inshuti mugendana itakuzi, itazi intege nke zawe. Hari abantu njya nkunda cyane, bano bantu b'abasinzi, ujya kubona ukabona aricaye bamaze kunywa atangiye kurwana, akaba yagendanye n'undi muntu umuzi, agahita avuga ati rero uyu mugabo nubwo yenza mu kabari nta mbaraga agira kandi atera itiko, kandi nanjye nta mbaraga mfite zo kumurwanira, reka mujyana atararwana. Yatangira gutera induru ukabona ndaravuze ati mumumparire uyu nguyu, ukabona aramwibye. Abafite inshuti ntayo. Uba ugomba kubana n'umuntu ukamumenya, ukamenya intege nke ze. Ngiki kintu gikomeye. Yesu rero azi intege nke zacu, ntatungurwa nazo. Ikindi cya gatandatu, inshuti igomba gukoresha ibishoboka byose ikakurokora. Inshuti bigomba kukurokora, inshuti itakurokoye nta kibigize gute, nta kimaze. Yesu yarabikoze ntiyabikoze, yaduciriye icyanzu n'ubu mwicaye kuko ari Yesu wabikoze. Ibyo ni ibimenyetso bifatika. Ubu nta muntu uba ukwiye kujya gupfukama ngo abwire Yesu ngo ariko ubundi urankunda, reka da. Ahubwo ikibazo, Yesu yagendanye na Petero, abaza Petero inshuro 3. Bwa mbere Petero urankunda, Petero turabizi. Bwa kabiri Petero urankunda, urabizi. Bwa gatatu Petero aravuga ati ariko se uyu muntu ndimo kubwira ngo ndamukunda agakomeza kumbaza, ibi byo birarangira gute? Petero aza kuvumbura yuko Yesu azi defo za Petero. Petero aramubwira ngo urabizi ko ngukunda, ni wowe ubizi. N'uyu munsi Imana yirebye ukuntu byuka ukubayeho, yirebye ukuntu usenga, ikareba ubuzima ubayeho, n'Imana n'uyu munsi iracyakubaza gatatu ngo ubundi urankunda, ubundi ukunda Yesu. Inshuti zanjye, ikintu cya 7 ni ukumusigarana mu gihe
abantu bose bakugize ruvumwa. Iriya ndirimbo y'ijana iravuga ngo iyo bakugize ruvumwa we ntagende. Ubundi nagira mbabwire, umuntu amenya yuko afite inshuti iyo bamwise umurozi, iyo bavuze ngo yakuyemo inda ku bakobwa. Hari ukuntu ubu nitonda ukumva umuntu yakubeshye ngo wakuyemo inda. Abantu bose iyo batangiye, reka ngiye ikintu mbabwire, ubundi iyo watangiye kuvugwa nabi, umuntu usigara niwe ubasigaye ari iki? Ari inshuti yawe. Niyo mpamvu twemeza ko Yesu ari inshuti nyanshuti. Mu gihe abantu bose bagiye, Yesu niwe ugira gute? Niwe usigara. Petero n'abandi bigishwa, Yesu aca umugani, arangije abandi baragenda, Yesu arabareba abwira Petero ati ko mbona namwe murimo gucangacangwa, namwe mugiye kugenda? Petero yaramubwiye ngo twakuvaho tukajya kuri inde ko ari ufite amagambo y'ubugingo. Ngicyo icyo bita inshuti. Yesu arangije nyuma y'iyo minsi nibwo yavuze ngo muri inshuti zanjye. Inshuti haba hagomba kuba hagaragaza ibimenyetso byerekana ubucuti. Ijambo ry'Imana ritwereka yuko dukwiye kwitondera inshuti tugendana nazo. Ukwiye kuba ufite umunzani utibeshya, ugomba kuba ufite umunzani muzima uzaza utereka w'inshuti ukamenya ko ishyitse uzagendana nayo. Ntukisondeke. Impamvu ni iyihe? Mu Itangiriro igice cya 38 guturuka ku murongo wa mbere tuhabwirwa igitekerezo gitangaje. Itangiriro 38, twihute. 38 ni umugabo witwaga Yuda. Uyu Yuda Bibiliya iravuga ngo muri iyo minsi Yuda ava muri bene se aramanuka acumbika ku munyaduramu witwa Hira. Bibiliya kuki yavuze ngo ava muri bene se? Icyo nagira mbabwire ngiki, umuntu wese witeguye gutera umugongo bene se basengana, umuntu witeguye gutera umugongo bene se bafatanya mu murimo w'Imana, ntazabura inshuti Satani yamupangiye. Uyu mugabo yahise ahura n'umuntu, baba baramenyanye. Bamaze kumenyana, icyo nagira mbabwire ni iki, nuko uyu mugabo yageze aho apfusha umugore. Apfushije umugore, ikintu kibabaje nuko yagiye ajya gushaka uburyo yasambana. Nimureba ku murongo wa 12, hashize iminsi umukobwa wa Shuwa muka Yuda arapfa. Yuda amaze kumwerera arazamuka Gitimuna, aho abagaragu be bakemuriraga intama ze, we n'inshuti ye Hira umunyaduramu. Apfushije umugore ariko afite inshuti mbi. Amaze gupfusha umugore, ya nshuti yitangira kuzaza imuganiriza. Ubuzima bwo kutagira umugore urabona uzabushobora? Ese ubu ngubu nta kintu wakora? Ujye utinya umuntu Satani yagusize mwahuye atari ku mugambi w'Imana. Buri gihe iyo ugeze ahantu ho guhitamo ujya kubona ukabona kugezeho. Ubu hari abantu Satani yatuziritseho kugira ngo tuzabure ubugingo. Ujya kubona ukabona mu gihe wifitiye ikibazo nibwaje, kandi buri gihe yakujeho ufata umwanzuro upfuye. Uyu mugabo yabanje gutuma uyu muntu ava muri bene wabo. Bwa kabiri uyu mugabo apfushije umugore agendana n'uyu mugabo. Bibiliya itubwira ko munsi uyu mugabo yahuye n'umuntu mu muhanda w'umugore, aramubwira ati turyamane. Ntamubajije ngo uruwahe, barimaze umuntu aramubwira ati rero nituryamane uramike. Ngo yatanze inkoni, atanga umugozi, arangije atanga n'impeta. Umugozi, inkoni n'impeta. Barangije, kandi ubwo ngo yabitanze yabuze ihene yo gutanga ngo asambane. Umugore aramwemerera bararyamana, naho ni umukazana we barimo kuryamana ku muhanda. Amaze kuryamana nawe arataha. Amaze gutaha yibuka yuko nta mugabo ushobora kubura ibyo bintu bitatu ngo abe umugabo ufite agaciro muri karitsiye. Yohereza wa umugabo bajyanye ajya muri izo diru, arongera aramwohereza ngo najye kumushyira ibihembo bya ya ndaya baryamanye. Agezeyo indaya arayibura. Igitekerezo kitubwira ko ngo yageze aho aravuga ati rero mureke tudakorwa n'isoni. Igitekerezo ni iki ngiki, umuntu bahuye inshuti mbi, barongeye bahuye ari mu gahinda ko gupfusha umugore, baramanukanye amweretse aho yakura indaya. Noneho arangije ibihembo byo guhemba indaya arongeye abihaye wa mugabo. Bibiliya iravuga ngo uyu mugabo amaze kumenya intege nke yagize,
yafashe umwanzuro wo kutazongera kuryamana n'uriya mugore burundu. Icyo nagira mbabwire ngiki, uyu mugabo yazize iki? Kugira umunyaduramu. Bishoboka ko nawe ufite umunyaduramu mufatanya diru runaka, buri munsi Satani akaba yaramukuziritseho. Nibyo koko agira amagambo meza, araseka, agufasha kumenyana n'abantu, n'incakura yo mu rwego rwo hejuru. Kutandukana nawe wumva waba uhombye byinshi, ariko witonda, ashobora kuba ari umuntu Satani yakuziritse ngo ubuzima bwawe buzarangirire hafi. Ugira umunzani uterekaho umuntu muzaba inshuti. Bibiliya itubwira igitekerezo kindi gitangaje. Nimureba neza mu gitabo cya kabiri cya Samweli, igitabo cya kabiri cya Samweli, igitabo cya kabiri cya Samweli, abasomyi ba Bibiliya tujyane, ndasoma igice cya 13, imirongo mike cyane. 13. Amunoni akinda Tamari. Amunoni umwana w'ibwami ukomoka kwa Dawidi, ariko Dawidi akaba afite abagore batandukanye. Afite umwana yabyaye usa neza w'umukobwa witwa Tamari. Tamari yari umukobwa mwiza wambara imyenda y'abana b'abamisi b'ibwami. Yatera intambwe wamureba mu maso umwana utarigeza bikirara, wamureba ukavuga uti ibwami haracyari abakobwa. Hari ukuntu ureba umukobwa ukabona ni mwiza, afite umutima muzima, afite ikinyabupfura, ukabona yaranirinze, ku buryo nawe wumva ufite amatsiko yo kumenya umuntu bazashakana, no kureba naramuka abaye umudamu uko azaba ameze. Ariko nagira mbabwire, abantu bagiye bakurira ahantu hari amahirwe menshi, usanga ari ibyago bihiga cyane. Mugenzi wawe musuhuze niba ako kantu kumvise. Abantu bavutse ahantu hasa naho habaho amahirwe menshi, usanga ari ibyago bihora bigira gute? Bihiga. Ndatekereza ko icyo kintu mucyumvise. Hari abantu ureba, hari umukobwa ureba mu maso ukabona ibintu by'uburyarya ntabyo azi, arakibereye umutesi, ameze nk'umuntu uri mu 1999, turi muri 2020. Ntuzazana ibintu by'ubutesi ku minsi mibi. Iyi minsi mibi yaje, Bibiliya ivuga ko umuntu atabarwa n'Imana gusa. Ijambo ry'Imana riratangaje. Amunoni, Bibiliya umurongo wa 3 turavuga ngo Amunoni yari afite inshuti ye yitwaga Yonadabu mwene Shimeyi mukuru wa Dawidi, kandi Yonadabu wo yari umugabo w'ingurumbanya cyane. Umugabo w'ingurumbanya, umuntu w'umukoboyi utekereza ikintu akakwereka inzira uzaca, ugakora icyaha bitakuvunya kitanamenyekanye. Ko musekera imwe mushobora kuba mufite abantu b'ingurumbanya cyane. Hano hari abantu bafite inshuti z'abanyaduramu n'abafite ab'ingurumbanya. Uyu muntu Bibiliya iravuga ngo iki? Yahamagaye Amunoni, aramubwira ati ariko ko mbona ugenda unanuka bimeze gute? Naho ngo Amunoni irari ry'ubusambanyi ryari ryaramurenze ritangira kumunanura. Buri irari ry'ubusambanyi rinanura umuntu, yazaza areba abantu ntabonemo umuntu. Yaba yicaye ukabona mbega ibintu byose byaranze. Uyu mugabo witwa Yonadabu aramubwira ati wowe diru neshatu. Icya mbere ni ukwirwaza, icya kabiri ni uguhimba ibinyoma byo kubwira papa wawe, papa w'umukobwa, icya gatatu ni ukuzafunga umwuka umukobwa yaza ukarangiza gahunda zawe zose. Dawidi kubera kutabana n'Imana bamukubise ikinyoma, atanga umwana atabanje. Buriya hari amakenga Imana yahaye ababyeyi, ku buryo mama wawe uramubwira ukamwaka uruhushya ahantu, akakubwira ati mu gitondo uragenda, mu gitondo wajya gusohoka umubyeyi agakora ku ibere, yarangiza ati subira hariya ntabwo ukigiye. Ugatangira uti mama gahunda twazipanze, ibintu byarangiye, winteza abagenzi banjye, akakubwira ngo ndavuze ngo narakubyaye ntiwambyaye mo hariya. Wazajya gusanga ugasanga mama yagukijije dosiye. Ariko iyo umubyeyi adasenga, ibyo ayo makenga ntabwo aba arimo gukora.
Dawidi baramubwiye ngo twoherereze, nyoherereza mushiki wanjye, kurya byananiye ntekera uturyo, no kubyuka sindimo kubyuka. Dawidi atanga itegeko ku mukobwa, aramubwira ngo genda ujye gusura musaza wawe, umutekere, umuhe serivisi akeneye. Umukobwa aza bya bindi bye. Hari abakobwa babona bagenda neza batazi isi aho igize gute. Wari uzi ko hari igihe ujya kwizeta ugira ngo ugiye ku isoko, ngo uri ku itara. Umukobwa ahageze ikindi kirirwaza, gitangira kumubwira ibyo kiri burye, utu, ariko kirakaje. Kirangije arateka, amaze guteka ararura ibiryo. Bibiliya iravuga ngo abizanye mu ntoki. Kirangije kiragenda gitanga. Urumva yari arwaye, ariko itangazo, yabonye imbaraga zitanga itangazo. Yabwiye abantu bose bari bari aho b'abahungu ngo mwiheze. Ubundi nusura umuntu ukabona abantu babana bose ntibahari, uzamenye kuri ku kibuga shitani ari bukurasireho. Byarangiye gute? Umukobwa azanye ibiryo, agiye kubitanga, igihungu gihita kimubwira kiti rero injira. Umukobwa ati ndekura. Naho uwo munsi ntabwo ari hakenewe ibiryo, umukobwa niwe wari wabaye iki? Niwe wari wabaye ibiryo. Hari igihe uteka ibiryo ari wowe uri bube ibiryo. Hari igihe ugemura ari wowe wigemuye. Hari igihe utabara ari wowe ukeneye gutabarwa. Arangije aramusambanya. Biri muri gahunda ku isi yose, baba birabura n'abazungu. Iyo umaze gusambana n'umuntu uhita wumva iseseme ikwishe, ukumva uramuhaze, ukumva ntumushaka. Umukobwa aratangira, umusore aramubwira ati ndumva nanakwanze, sohoka. Umukobwa arangije ati ariko mbabarira mbanze nshyire n'ubwenge ku gihe, ibintu nkoreye ubu ntabwo ubibona. Ahamagara umukozi wo mu rugo ati kubita usohore. Arangije aramubwira ati rero icyaha wankoreye cyo kunsambanya ubwacyo ni kibi, ariko noneho kunsambanya warangiza ukanyirukana, aya ni amahano. Umukobwa yafashe imyenda abamisi bambaraga arayishwanyaguza, yiyorera ivu mu mutwe. Bibiliya iravuga ngo agenda ataka inzira yose. Abantu babikuramo isomo. Ibyo bintu byose byakunze kubera iki? Inshuti mbi, uwatanze inama. Bishoboka ko ubuzima bwawe na viziyo yawe yaba nziza Imana yagennye, ariko ukazapfubiriza Imana umugambi biturutse ku nshuti yawe mbi. Ijambo ry'Imana riratangaje cyane. Nimureba neza, habaho n'inshuti Satani aguha kugira ngo zijye zikunaniza gusa. Nimureba mu gice cya 15, igice cya 15 cy'icyo gitabo turimo, 15 umurongo wa 32, Dawidi arimo arahunga umwana we Abusalomu. Dawidi arimo guhunga, Satani arareba kugira ngo ace intege Dawidi mu rugendo, amwoherereza inshuti. Byagenze gute? 32 umurongo wa 30, Dawidi aterera aho bazamukira ku musozi wa Elayono. Dawidi agenda arira ikijyaruguru, yari atwikiriye umutwe, adakwesa inkweto, kandi n'abari kumwe nawe bose bitwikira imitwe bazamuka barira ikijyaruguru. Maze umuntu abwira Dawidi ati Ahitofeli ari umwe mu bajyanama z'ubugome ufatanyije na Abusalomu. Dawidi arasenga ati Uwiteka ndakwinginze, hindura inama za Ahitofeli ubusa. 32 niho nashakaga rero. Dawidi ageze mu mpinga y'umusozi aho bajyaga basengera Imana, Hushayi w'Umwaruki aza guhura nawe ashishimuye umwambaro we, igitaka cyari kiri mu mutwe. Dawidi aramubwira ati nitujyana uzandushya, ariko nusubira mu murwa ukabwira Abusalomu uti nzaba umugaragu wawe nyagasani, nkuko nari umugaragu wa so mu gihe gishize, none niko nzaba umugaragu wawe, nuko uzajya undogoyera inama za Ahitofeli. Igitekerezo, nimureba neza, igihe cyarageze uyu mugabo yari inshuti ya Dawidi. Mu gihe cy'akaga ngo yari umuntu utiringirwa, yari umuntu utinya byacitse, yari umuntu uhahamuka agata kontorore, yari umuntu utakontorore mu gihe cyose havutse akabazo. Ariko ngo yari inshuti magara nande na Dawidi. Mu gihe Dawidi yari afite ibibazo, agiye kubona abona ya nshuti yiraje. Dawidi arabanza afata umunzani, areba ubuzima arimo, areba ibigerageza arimo, areba inshuti akeneye. Asanga uyu mugabo
ntabwo amukeneye mu rugendo nubwo ari inshuti ye. Arangije aramubwira ati ahubwo urabizi turi inshuti, twarabanye, genda ibwami umbere maneko ujye unzanira amakuru, kuko gutanga amakuru byo urabishoboye ariko kumuhumuriza ntabwo wabishobora. Wowe nagira ngo nkubaze, inshuti mugendana ubona ishoboye iki? Mwiriwe, ubona ishoboye iki? Wowe ushobora kuba ushaka kumuganiriza iby'urukundo kandi ari umuntu wazaza kwambutsa umuhanda gusa nta kindi. Hari umuntu muri kumwe hano kugira ngo agusobanurire amasomo, kuko nawe n'ubundi nanarangiza aziba bamukubita afungwe apfire muri gereza. Ugomba kumenya ubuzima urimo, ukamenya situasiyo urimo, ugafata umunzani ukamenya umuntu ukeneye. Mu gihe nk'iki ngiki Dawidi yari akeneye umuntu umuhumuriza, umuntu wumva uburemere bw'agahinda ke, ngo ariko yitegereje umuntu aravuga ati we nitugendana nkurikije uko nkuzi uzandushya. Hari abantu muri kumwe bashinzwe kubananiza gusa. Niyo mpamvu niba ufite inshuti, harimo n'abarimo kuzishakisha. Ubu umuntu yakigera muri kaminuza, tukigera muri kaminuza narahageze mbona ni nk'ikibuga kidafite iherezo. Tangije nkazaza ndeba nkavugana ubuse umuntu nta n'umwarimu nzi, nta n'umuntu nzi. Ukazaza ureba ubu hari abantu bari mu wa mbere barimo gushakisha inshuti ku buryo umumwenyurira agahita akubwira ati mpa nimero za telefone sishyiraho. Yaba agiye nk'ahantu kunywa ka cyayi ukamubwira uti ntiwishyure ndishyura, agahita avuga ati mpa namba nzagukenera. Reka mbabwire, hari igihe biba ngombwa yuko ugera muri situasiyo isaba kugabanya inshuti hagasigara Yesu wenyine. Mukwiye kugabanya akajagari. Izi nshuti murimo kuvuga dufite, ndabizi neza ko tuzajya kugera mu karengane dusigaranye inshuti Yesu yaduhaye gusa. Izo twihigiye zose zigomba kuzagenda. Niyo mpamvu ujya kumva umuntu akubwira ati nkurikije uko urimo kugenda uba umuntu w'umurokore cyane, umanagure muri agenda yawe sinzongera no kuguhamagara. Umuntu akaguhamagara ukamubwira uti ngiye gusenga ejo mu gitondo, turi muri repetition korali yacu niraririmba nimugoroba akakubwira ati ngwino, ukamubwira uti oya hari gahunda ndimo yindi mbabaje, agahita akubwira ati ubwo birapfuye mbare gatanu utaragera hano biragira gute, birapfa. Njya mbona rero abakobwa yemera ku isabato akajya mu bukwe ngo bidapfa, agahaguruka ku ruhimbi korali maze kuririmba n'ikibwirizwa ntacyumva agahita atega akamoto ngo bitagira gute. Hari abemera kunywa inzoga, umusore akamubwira ati ngewe nazanye amafaranga yanjye ibintu byo gufata ubuntu bw'ubufanta bwa sitoro na za oranje apana, icyo ushaka hano turi kure nta muntu uhari, niwanga birapfa. Cyakora ukabona umukobwa ati kuye cya mitsingi ari ubwa mbere atuze umubi ngo bitagira gute. Hari abajya ahantu akundanye n'umuntu ukwezi, inshuro ya mbere amusuye umusore akamubwira atumva ngewe nago mfite gahunda urabona mfite visa yo muri Amerika, uretse ko no mu Burayi hari bashiki banjye barimo kumbwira ngo nze, hari amaplani mfite, nge nakugeza kure hashoboka kandi ntabakubeshye. Ubu abahungu bose bara ubemereye bakugeza kure hashoboka. Kure hashoboka umuntu yahakugeza. Niwirangaraho aya ni amahirwe wari ufite, ngewe ndapanga kuzakugeza kure hashoboka. None rero ariko ibintu by'umuntu wifata, umuntu utanyizera ngo yirekure nta mpamvu. Umukobwa yarangiza agahita avuga ati ubuse uyu mutipe kanaka we n'ubundi n'u Rwanda ntararurenga, uyu muntu urimo kumbwira ko afite visa, reka nemere turyamane byibuze mwereke ko mfite gahunda. Wamara kuharyama agahita akubwira ati uri ikirara nk'abandi baciye aho tayari. Ubu hari abantu bahora bagenda bajya mu ngo bameze nk'aba bantu bakura imyanda muri karitsiye. Icyo nagira mbabwire ngiki, iyo ushatse kuramira ibintu ngo bidapfa, iyo atari Yesu uramiye ibintu ngo bidapfa, ibintu bishobora no gupfira imbere ya pasiteri cyangwa padiri. Ntuzemere kuryamira agakiza ngo uraramira ibintu. Bibiliya iravuga ngo Uwiteka iyo atari urinze umudugudu, abarinzi babera amaso iki gusa. Naje kubabwira ngo gabanya inshuti usigaranije zishoboka, ariko Yesu aba ari uzimanaginga izo ngizo. Inshuti zanjye nihuta, hari ikintu gikomeye cyane nagira ngo mbabwire.
nimureba neza igihe abigishwa bari kumwe na Yesu, abigishwa bari kumwe na Yesu, wenda icyo gitekerezo cyo kugira ngo ntaza kugitangira singisoze, reka twifatire igihe Yosefu na Mariya bari bagije mu birori i Yerusalemu. Yesu yari akana gatoya, noneho ngo baje, Bibiliya itubwira ko bageze i Yerusalemu, Yesu aratakara. Bamushatse iminsi ngaho abasomyi ba Bibiliya, bamushatse iminsi 3. Muzi cyari cyabaye kugira ngo Yesu bamutakaze? Uwifuzwa ibihe byose paji ya 44. Mu kuva mu mujyi hari umuvurungano. Mu gihe bakomezaga kugenda, bari batwawe n'umunezero wo kugendana n'inshuti hamwe n'abandi bantu bifuzaga kumenyana, maze birabarangaza ntibamenya ko batari kumwe na Yesu kugeza nijoro. Ngiki cyabaye. Barimo kugenda babazanya amazina. Wowe uruwahe, amakuru, ese iwanyu ni hehe? Ese umuntu yageze kwa kanaka abari hafi y'iwanyu? Yego. Ubwo murabyumva, hari igihe umuntu aturuka hano iwanyu i Butare agiye i Kigali, umugatangira umuntu akubaza, sister bite, amakuru, ese usengera he? Ndasenga. Usengera he? Nsengera hana. Ubu urakijijwe neza? Yego. Mukaza kugera i Kigali arimo gukubitaho bwa buntu bw'ubuvideo bw'abantu bambaye ubusa, ukazaza ugira gutya urebaho, ureba hirya, toka satani kwa jina la Yesu, urebaho. Kabaye ntikabaye. Buriya mu rugendo habera byinshi, biterwa n'uwo mwicaranye. Biterwa n'uwo mwicaranye. Mwicaranye nande muri ino minsi? Hari n'ahantu wicara kuhaguruka bikakunanira kubera intege nke z'umubiri. Ariko ibyo byose biberaho kugira ngo bikwibutse kuri umunyantege nke. Imana yacu yo mu ijuru ifite urukundo idukunda. Nasomye amagambo yuko iyo Imana imaze kukumenya neza, ikakwanariza neza, ikanariza amagambo yawe, amarangamutima yawe, uko uhubuka, ukuntu uteye, uko wirakaza ubusa, uko wivumbura, Imana iricara ikagenda igahita ivuga ngo uyu muntu yakundana nande? Si ubundi uyu muntu agiye kuba umugabo cyangwa agiye kuba umugore, yabana nande? Mwarabibonya, hari n'igihe uvugana n'umuntu, umuntu akakubwira ati nshaka kukuvugisha, ukamubwira ati ndahantu ntitaba telefone, agahita akuraho telefone na simukadi akayishyira ku ruhande. Ukamushaka iminsi 3, umunsi wa 4 ukamuhamagara, agahita akubwira ngo njyewe nanga umuntu mpamagara mbabaye ntanyumve. Birapfuye. Aho ukibaza uyu muntu azi wari uri he? Wenda wari uri mu bibazo. Imana izi buri muntu muri twebwe, nicyo nshimira Imana. Umugabo witwa Martin Luther, mwese muramuzi, umugabo w'igihangange wabwirije agatuma ubuprotestani buvuka. Imana yaramwitegereje ibona afite weakness zizatuma tarama. Imana irangije iramwiga buri ngeso ye. Mutega amatwi. Martin Luther yagiraga ishyaka n'umwete. Mwumve karakteri ze. Ntacyo yatinyaga icyo ari cyo cyose. Yabaga ashize amanga iyo yabaga arimo kuvuga. Nushaka umunoshe yavugiraga hejuru ahubwo. Icya 4, ntiyatinyaga abagome. Iyo wabaga uri umugome akakuvumbura ko waje kumugirira nabi, yarazaga akagusatira. Akagabo kamwe barakabwiye ngo kamurase na pistoli, kaza kayifite mu ikoti, arangije arakegera, karangije karamubwira kati kuki ugenda wenyine? Arangije abwira uwo mugabo ngo ubwirwa n'iki ko ngenda njyenyine? Ndi kumwe n'izindi mbaraga zitagaragara. Akagabo karangije pistoli karayigumana. Muzi ikintu kamubwiye? Karamubwiye ngo ubutaha ntukajya ugenda wenyine. Yari umuntu utagira ikintu atinya. Ikindi kintu gikomeye, mu gitabo cy'inyandiko z'ibanze bavuze ko atatinyaga abadayimoni. Kuri iki gihe ubwiye umuntu ngo ngwino usengera umuntu, ukamubwira uti ariko afite ibintu birimo kumuzunguza bigasakuza bikamudimba hasi, atakubwira ati hari ahantu naringiye. Hari ahantu naringiye, ariko wavugana n'abakuru b'itorero, Elda mukuru arahari na pasiteri. Ntago yatinyaga abadayimoni. Ikindi kintu, rimwe na rimwe yajyaga akabya, yagiraga n'ibikabyo. Hari aho yagiraga agakabya ku buryo ijuru ryarebaga rikavuga riti yarengeje urugero. Imana imurebye rero isanga uyu mugabo ntazarama. Ariko we ntago izi defo yari aziyiziho. Ngo Imana iragenda,
Imana yahurije hamwe imitima y'aba bagabo bombi, bari inshuti zidatana. Uwo mugabo wundi ni uwitwa Melanchthon. Melanchthon rero Imana yaragiye iravuga ngo Martin Luther ntazatera intambwe atari kumwe nande na Melanchthon. Melanchthon yari ameze gute rero? Icyambere yari umuntu utuje. Icyama Imana ikazabashakira abagore banyuranye na defo zanyu. Icyama Imana ikabashakira inshuti zikuraho ibyuho mwifitemo. Martin Luther yavugiraga hejuru mu magambo make, azi kuvuga ariko ntazi kugira gute guceceka. Imana imuhaye umuntu uceceka. Buriya abantu tuzi kuvuga dukunda kugendana n'abantu bacecetse, kuko njyewe mfite madamu, hari igihe tujya ahantu natangira kuganira naryohewe akankubita ijisho nkahita amenya icyo avuze. Nanjye narangiza nkaceceka akambwira ati ariko musoni kusanzwe kuganira byagenze gute? Kubw'ibyo rero iyo ngiye kujya ahantu hakomeye ntinya yuko nahata amanota 3 nitwaza madamu. Wenda kubaza wowe witwaza nde? Yari umugabo utuje. Icya kabiri, Melanchthon yari umuntu ugira ubwoba, yari umunyabwoba, wa wundi uvuga ukamukanga ukabona arakangitse yegeye inyuma. Ariko reka mbabwire, ni gute Imana ifata umuntu ukomeye nk'uyu ikamwegekaho umuntu nk'uyu nguyu. Rero namwe niko mumeze, ujya gutora inshuti ugahita uvuga uti ngewe rero ndi umwana wo mu twatsi, nkeneye umwana wo mu kibosi, kugira ngo byibuze niba musova nanjye azaza agira gute. Oya. Melanchthon yari umugabo ugira ubushishozi cyane, yari umugabo wihangana, yakundaga Imana cyane, ariko Imana nayo ikamukunda. Ibi bintu twabivuze kuri Martin Luther. Oya. Melanchthon yarazi ibyanditswe byera ku rwego rwo hejuru. Kuba mvuga ibintu hano ku ruhimbi ntago bivuze ko muri iri teraniro ari njye uzi Bibiliya. Oya, hano hari abantu baba bazi Bibiliya bicaye ku buryo bavuga bakanadidimanga. Wowe ukicara ukavuga ibintu, umva amagambo nasomye muri Bibiliya sinibuka aho yanditse. Ubu dufite n'abapasiteri basigaye bavuga ngo Imana yigukereje iragutegera, ijambo rirambwira ngo, akazunguza Bibiliya ukagira ngo bigize gute. Ariko mu materaniro dufitemo abantu batuje, bazi Bibiliya, bazi itorero n'akamaro karyo, ariko utamuhagarika hano ku ruhimbi ngo abivuge. Mbene uwo muntu rero hari igihe Imana imugukubita mukagendana, wazaza utangira kugira ibikabya akakubwira ati ariko wagiye utuza ko narivukiyemo kandi nkaba nyiza, nkaba mbona wowe usigaye uza gusa ari ukuri buririmbe bite byawe. Bishoboka ko namwe mubagira baza bari buririmbe gusa. Buriya umurozi waroza amakorari yayarogeye ahantu hamwe no muri Amerika. Melanchthon yari azi gushyira mu gaciro, yitegereza agacecetse, agashyira mu gaciro, akamenya ikintu. Ibyo bintu byose yabikoraga mbere yuko agira gute, mbere yuko avuga. Yari umunyabwenge. Ibi bintu ndagira ngo mbabaze, Martin Luther yari akeneye umuntu, ntiyaragize gute, yaramukeneye. Guhubuka kwawe, kuvuga amagambo mabi, kwisanga wacyuriye abantu, kurakazwa n'ubusa no kwivumbura, kugira akabazo ku rusengero ugahita uhagarika ibintu byose ukavuga ngo nta muntu w'Imana uba hano, guhura n'agakwazo gatoya ugahita utangira guhungira ku kwiyahura, ni ikimenyetso cyerekana ko ugenda wenyine ukeneye umuntu mugendana. Kandi nujya gutora umuntu mugendana uzasenge Yesu, Yesu aguha umuntu mugendana. Ndagira ngo nkumvishe yuko ufite ibyuho, wifitemo ibyuho bikomeye, ureba ubuzima bwawe bwahise, uri busanga amafuti yose waguyemo yagiye aterwa na kote febre yawe. Ariko Imana irabizi, Imana ishaka yuko nikubera inshuti izaguhuza n'inshuti nyakuri. Inshuti zanjye, ndagira mbabwire ikintu gikomeye, ngo Melanchthon yakomeje kuzaza arokora Martin Luther, ariko ngo na Martin Luther yarokoraga Melanchthon, kuko ibi uko Melanchthon yari ateye, yari umuntu urandaga mu tuntu Imana ibona ashobora kuzarandaga ntafate umwanzuro. Kubw'ibyo rero ubu Protestant bwari bufite ibintu bibiri, umuriro na feri. Umuriro wari inde? Inde? Martin Luther. Feri yari inde? Ubundi reka nkubaze, iyo urimo kugendana n'umuntu
umuriro ubarinde, feri ibarinde. Nicyo kibazo. Ngiki kibazo. Niba ibyo bintu bibiri bidahari, urukundo rwawe rufite ikibazo gikomeye, ruzana kujyana ahantu utashobora kwikura. Ariko nihuta nshaka umusozo, iki ni igitabo cy'umugenzi, volume ya 2. Iki gitabo mu ntega amatwi, hari abagabo babiri bagendanaga kuri page 97. Abagenzi bakwiranye, niko icyigisho cyitwa. Bakimara kurenga umuryango, Ntege nke atangira gusa n'usigara inyuma. Uwo ni umuntu witwa Ntege nke, atangira kwisigaza inyuma. Ruzirabwoba aba yamubonye, niko kumubwira ati, Ntege nke, tebuka tujyane, nawe nzakubera umuherekeza, maze uzarebe ukuntu bizakunezeza nk'abandi. Ntege nke, iyaba byashobokaga. Ntege nke atangiye kuvuga rero, iyaba byashobokaga, nkeneye umuntu umeze nkanjye kugira ngo tujyane. Naho mwebwe mwese murakomeye kandi mufite imbaraga. Nahitamo rero gusigara inyuma kuko ndi nakamuga, aho kugira ngo mbe n'umutwaro kuri njye ubwanjye no kuri mwe. Nababwiye ko ndakanyantege nke, ari mu mubiri ari no mu bugingo. Barimo barajya Siyoni. Imana yabahaye umuntu witwa Ruzirabwoba, ugomba gusindagiza abagenzi barushye kugira ngo bazagere hehe? I Siyoni. Kuko Imana iravuga ngo abagenzi nabo baba arabaswa ntibazagira gute? Ntibazayiyoba. Mu gihe bari batangiye urugendo rero, umugabo witwa Ntege nke bagiye ko nabona arimo arisigaza inyuma. Turabafite mu rusengero, ujya kuno ukabona umuntu yinjiye saa 5 aba yisigaje inyuma kugira ngo abandi bagende, arebe ko imvura yagwa. Ubu hari n'abantu abyuka abona ikirere kijimye akagaruka mu buringiti. Kamaze ze byagenze gute? Ati imvura y'amahindu. Kamaze utize yaguye, naho yagiye kuryama itaragwa ngo imusangemo. Ba Ntege nke bafite amayeri yabo. Korari toranye uniform adafite, agahita ababwira ati ubwo sinzaza uku kwezi kose, mukazamo mucaho yibereye mu bintu utamenye ibyo ari byo. Ba Ntege nkeya rero ikibaranga, banga kugendana n'abanyambaraga, baba bashaka kwigendera gake gake. Ikibaranga bagenda bisigaza inyuma. Noneho rero arangije, mu gihe bari barimo kuganira, Ntege nke yakomeje kuvuga ati, njyewe nta nubwo nzi ukuri kose, ndi n'umukristo w'injiji. Iyo nanumvise umuntu yishimira mu mwami, njye birambabaza. Utangiye kubona ukabona undi muntu arimo arasenga bikaza, ukabona umuntu ari mu rusengero yafashijwe. Ba Ntege nke bahita batangira bati, nka buriya ararira habaye iki kwera umuntu w'umugabo mu rusengero? Buriya se nkuriya muririmbyi arimo aramanika amaboko yisetsa, buriya asetse habaye iki vrema? Ntege nkeya ibintu byafashije abandi wababona bimubihiye, harimo kubona ari nk'ibintu urimo kwipakiramo. Nigeze kubwiriza ahantu numva nezerewe, umuntu arangije amateraniro, arangije njyana n'umuntu wari uri mu iteraniro, arangije ngo ubwo arababeshye murataye. Abantu bahagurutse, hahagurutse abantu nka 60 mu iteraniro ry'abantu 200, ariko we yicaye. Reka mbabwire, kuba Ntege nke ni ibibazo. Noneho rero Ruzirabwoba arangije ati, rero muvandimwe, mfite ubutumwa bwo gukomeza abacogora no gufasha abadakomeye. Uragomba rero kujyana natwe, twemerere, turajyana, turakurinda kandi tunagufashe. Twiteguye kwitanga rwose muri byose kubwo gukunda, kubwo kugukunda. Ntituzanakugisha impaka na rimwe, kandi tuzakubera byose aho kugusiga inyuma. Bishoboka ko mu itorero haba hari abantu bakurwaza, korari ikakurwaza, inama y'itorero ikakurwaza, ariko ukaba ushaka guhora usigara inyuma ufite utuntu warangariyemo. Mutega amatwi rero aho nashakaga gusoreza. Ubwo ibyo byabereye imbere y'umuryango kwa Gayo, maze muri icyo gihe bakijya izo mpaka, uwitwa Mugendayanga aba nawe arahageze. Ubwo abaye umugenzi wa kangahe? Uwa kabiri noneho yitwa Mugendayanga. Bagiye kubona babona araje, agenda agira gute? Yanga. Mutega amatwi Mugendayanga rero aba arahageze, yari afite imbago mu ntoki ze, nawe yari mu rugendo. Ntege nke aramubaza ati, wageze hano te?
nari mbabajwe nyine nuko ntafite uwo twajyana duhuje. None uje nari ngukeneye, urakoze nshuti yanjye, nizeye ko tuzafatanya. Abagenzi bangahe? Umwe yitwa nde? Undi? Barahuye, baraganira, baravuza bati urugendo ntirwaryoha udahari. Nejejwe no kuba turi kumwe rata, wowe uri umuntu wanjye, amaraso yanjye nawe byagize gute? Mugenda yanga rero aramusubiza, asubiza nde? Asubiza Munyantege nke. Mugenda yanga aramusubiza ati nzanezezwa no kujyana nawe, kandi intege nke mwene data, ubwo tugize amahirwe tugahura, ndagira ngo mbere yo kugenda ngutize imwe mu mbago zanjye. Hari igihe ugendana n'umuntu wifitiye akadefo ukazasanga yarakagutije. Sanga umuntu yirirwa hunahuna mu bakobwa, bikazarangira nawe ariko wagize gute? Aba yaragutije imbago. Nubona umuntu ari umuntu wa fake udahwitse, udashobokera mu bantu, aho barara ni umunyamatiku, mu ishuri niwe uteze ibibazo, muri quartier ahantu hose ukabona yarananiranye, uzamenye ko iyo ubaye inshuti nawe arakubwira ati kuki ugenda nta mbago? Fata imbago. Uyu muri no minsi uko ucumbagira bifitanye isano n'uwagutije iki? Imbago. Noneho Munyantege nke aricara, arabyanariza, aravuga ati yego nsanzwe ngenda nayanjye maguru nubwo ngenda gake, none ninkubita y'imbago nibibi bibazo. Ntege nke ati oya rwose, kandi urakoze pe. Yaramwemereye imbago, aramubwira ati hoya birahagije urakoze, ariko sinifuza gukoresha imbago bitazarangira ncumbagira. Uretse ko bishoboka ko duhuye n'imbwa y'inkazi, iyo mbago yawe nayigutira pe. Turamutse duhuye n'iki? Ndimo ndasoma page ya 98. Reka ngire ikintu mbabwira rero. Kuva uyu munsi, kuba umuntu umuhuza amaraso, wagira icyaka cy'inzoga nawe akakigira, waba ushaka guhunahuna inkumi nawe agashaka kuzihunahuna, waba ushaka kwiba nawe akaba ashaka kwiba, umuntu yatambuka mwashaka kumusebya ukumva nawe ahise amusebya. Kuba uhuje amaraso mabi n'umuntu bikwiye kukubabaza, kuko wakagombye kuba uhuje amaraso na Kristo. Muri uyu mwanya ndasoza nsaba Imana ngo iduhindurire inshuti, iduhindurire inshuti, iduhindukire inshuti. Mvuze ngo iki? Iduhindurire inshuti, iduhindukire inshuti. Kandi nubwo uri umunyantege nkeya, bikaba bigaragara ko ibyawe byose byanze, irinde kugira imbago witwaza, kuko byazarangira ucumbagira. Byazarangira ucumbagira. Uragendana n'umuntu uvuga nabi itorero, bizarangira nawe uvuga ko ryabaye Babuloni. Urishimira kugendana n'umuntu uca amazi by'agakiza, bizarangira asiga akubwira ati ariko buriya bari abantu b'abanywanyu b'abarokore b'abadive mba mbona buriya batanjyamo, nawe uhita uvuga uti nanjye nubwo mbasengamo ntibanjyamo. Uzicarana n'umuntu arimo kukurambagiza kubwire ngo ibicucu by'abadive, kandi koko nawe urebe barimo kuguhamagara ngo jya kwipimisha barebe kutasamye, bituvuga utari ko wamugani bari abantu sheri wanjye areba kuri, bari abantu ni ibicucu, naho barimo barakurinda kujya mu mva. Muri uyu mwanya ndashaka kureba umuntu nashaka bumwe, ntago twatindiye ubusa. Nushaka ubumwe, umuntu ushaka kumanuka akabwira Imana ati Imana, mvumbuye yuko nkeneye ijuru w'inshuti kuruta izo mfite, kandi Imana uyu munzani ntawo nari nsanganywe, Mana yo mu ijuru wumpe. Uwo muntu nashaka bumwe, ngwino dusenge, ngwino dusenge. Manuka ava mu byubahiro, ngwino dusenge. Umuntu ushaka ko ijuru ryose rimubera inshuti, rikamuhindurira, rikamuha umunzani, ngwino hano, Yesu aragushaka. Tera intambwe, ngwino, witinya amaso y'abantu. Nashaka bumwe, ijuru riba rishaka igihamya cyerekana ko ari ryo ryakoze. Tera intambwe, ngwino, ngwino hano, banguka.
ashaka gufatanya nawe gusenga. Tera intambwe ngwino. Imana iguha umugisha. Tera intambwe ngwino. Umunzani. Imana irashaka kuguha umunzani utibeshya. Imana irabizi yuko urugendo urimo rujya i Siyoni rugoye. Irashaka kuguha inshuti. Bwira Imana muri uyu mugoroba ngo Mana, muri segonderi inshuti twabanye nta kintu zamariye. Naha turi inshuti twabanye ntacyo zamariye. Bene wacu duhuje amaraso muri famiye nibo bajya banjyana mu byaha no gukora amahano. Mana, ndemera inshuti. Muri uyu mugoroba Imana irimo iraremera abantu inshuti. Irimo iraremera abantu abajyanama. Imana irashaka kugukura ku banyaduramu. Irashaka kugukura ku nshuti zipfuye kugira ngo igutunganye kubera inshuti. Amen. Amen. Imana iguha umugisha. Dore nuko mu materaniro Imana ibirimo gukora ibintu abantu babona ari ibintu bisanzwe. Aya ni amahirwe uhawe yo kugira ngo amahirwe, amateka ya kera y'ubucuti bupfuye bwagiye bugukoresha ibyaha uyasenye muri uyu mugoroba. Imana ikubakira amateka mashyashya. Nta muntu uzajya mu ijuru atari inshuti ya Yesu. Nta muntu uzajya mu ijuru urukundo rwe atararugishyize ku gicaniro cya Yesu Kristo. Nta muntu ukwiye gukunda kugeza ubwo akwibagiza Imana. Nta muntu ukwiye gukunda kugeza ubwo akwibagiza ko Imana mu isi ifite itorero ryayo. Nta muntu ukwiye gukundana nawe kugeza ubwo akwibagiza ko mu itorero, mu isi, mu itorero Imana ihafite umurimo ntawe. Imana ibaha umugisha. Imana yahaye umugisha abapastori. Nibo batubatiza iyo tuza. Ni nabo badufasha bakadushyingira iyo twagize amahirwe yo kubona inshuti. Kandi ni nabo bayobora gahunda zo kudushyingura iyo turangije urugendo rw'ubuzima. Inshuti zacu zaje kudushyingura, zaba nziza cyangwa inshuti mbi. Ndagira ngo nsabe pasiteri yegere hino. Aba ni abantu bifuza guhindurirwa amateka. Bagiye guhitamo Yesu nk'inshuti ibanza. Iyo nshuti akaba ari izaza ibagenera izindi nshuti. Kandi nagira ngo mbabwire ngo namwe abakuru muri aha ngaha, ingo zirimo gusenyuka, ubupagana abantu bafite, Satani yadusize inshuti zizatuma tutagera i Kanani. Niyo mpamvu ubona ubukristo budafite imbaraga muri twe. Niyo mpamvu ubona ubudivanisiti budafite imbaraga muri twe. Umuntu arimo ariyicara ku isabato afite gahunda yo kuririmba, undi akamuhamagara ngo naza mugire muri dote, yarangiza akagenda. Ukibaza inshuti magara muri we ninde? Oya, uyu muntu ambuze. Pilato yahuye n'ikigeragezo. Pastor egera hino. Igihe Pilato yaragiye gufata umwanzuro wo kurekura Yesu, baramurebye barangije babwira Pilato ngo niwibeshye ukarekura uyu muntu uraba utari inshuti ya Kayisari. Kugira ngo Pilato aramire ubucuti, yarababwiye ati rero Yesu ni mumujyane mu mukora ibyo mugize gute mushaka. Irinde yuko kuramira ubucuti ufitanye n'umuntu byazatuma ubamba Yesu bwa kabiri. Imana yo mu ijuru ibane namwe. Kandi abo turi kumwe nabo hano tugiye gupfukamana kugira ngo iri sengesho ari naryo risoza iyi gahunda. Iri sengesho rigira imbaraga mu buzima bwacu. Nta mahitamo buri muntu afite. Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu. Senge. Mana yacu nziza, Data wa twese udukunda uri mu ijuru, turagushimira cyane umugisha tugize muri uyu mugoroba mwiza wo gutangira isabato yera. Izina ryawe ryerahabwa icyubahiro. Warakoze kubana natwe muri iki cyumweru cyose gishize, waturindiye mu mirimo itandukanye, waturindiye mu ngendo zitandukanye. Uyu mugoroba rero Mwami twaje gushima no guhimbaza, tukuzaniye n'imitima yacu kugira ngo ukomeze kuyeza no kwitunganya. Turagushimira umugoroba mwiza tugize n'umugaragu wawe Musoni. Turagushimira ko yongeye kutwibutsa kugira inshuti nziza. Nubwo tugira inshuti nyinshi kuri iyi si z'abavandimwe ndetse n'abo tubana,
ariko tubonye ko inshuti izindi zose ari Yesu Kristo. Inshuti zo muri iyi si zishobora kuduhana zikadusiga igihe tugeze mu bibazo. Inshuti zo muri iyi si zishobora kutwihakana igihe twageze mu kaga. Inshuti zo muri iyi si zishobora kudutererana igihe twagize amakuba, ariko Yesu ntajya adusiga. Uduhe Nyagasani muri uyu mugoroba kumugira inshuti nyanshuti, adufate kuturekura, atubere inshuti by'ukuri kugeza ku musozo w'urugendo ubwo tuzataha tugeze i Kanani yo mu ijuru, tuzashima izina ryawe. Uyu mugoroba mwiza, abahungu bawe n'abakobwa bawe bateye intambwe baje hano imbere. Ntabwo ari uko ari bo bahisemo kugira inshuti gusa, cyangwa se ngo baguture ibibazo byabo bafite bonyine, ahubwo natwe twese uko turi ahangaha imbere yawe tukweretse imitima yacu ngo uyeze. Udukize icyaha n'ikibisa nacyo, ukomeza kudutunganyiriza kuzakubona kurya munsi mwami. Ndagusaba cyane ngo muri iyi si, muri ubuzima tukirimo, uduhe no guhitamo inshuti nziza zitubera inshuti z'abajyanama b'ukuri. Muri urugendo abakiri bato, abasore n'inkumi, turabakoragije mwami kugira ngo batsindire umwanzi bashuka, kandi ubahe amaso ahumutse, amaso y'umwuka, kugira ngo babashe guhitamo inshuti nziza, ngo zizababere inshuti zabageza ku kuri, kandi zigatuma n'ubugingo buhoraho babubona. Mugoroba rero tukweretse iyi gahunda y'amateraniro itangiye muri ntara ya kaminuza, kugira ngo uzakomeze kuyiyoborera muri iyi minsi ibiri, ngo uzafashe ababwiriza wateganijwe bazafasha umurimo wawe muri iyi ntara, kugira ngo umwuka w'Imana azakomeze kubana nabo, kandi azakomeza kubatekerera ijambo ry'ukuri, byakomeza komona imitima yacu, bigatuma turushaho kwitegura ubwami bwawe. Ubwo tugiye kuva aha, ujyane na buri wese, kandi ukomeze kutubera inshuti nziza, inshuti duha inama y'ukuri. Abagabo n'abagore bafite imiryango, turabasabye ngo ukomeze kubaha guhuza no kubaka urugo neza, kugira ngo bakomeze kugira inshuti wabageneye, kandi inshuti zibabere inshuti z'ukuri kugeza ku iherezo ry'ubuzima bwabo. Abanyeshuri turabasabiye bari mu masomo, uzakomeze kubaha ubwenge, ariko ubwenge bw'ukuri n'ubwo kukumenya, bahe kukumenya biruseho, ariko nanone uzabahe gusobanukirwa n'ibyabazanye, kugira ngo bazacyure insinzi y'ibyabazanye, maze tuzashima izina ryawe. Uyu mugoroba ukomeze kutubera umugoroba mwiza, uduha amahoro yo mu mutima, kandi dukomeze kugiraho umugisha muri byose, ibyo ushaka n'ibyo ukunda, bidusangiza n'abera bose muri mugoroba, mu izina rya Yesu, amen.